Urwandiko Pawulo yandikiye Tito. Igice cya mbere. Pawulo imbata y'Imana, intumwa ya Yesu Kristo, mbiherewe kwizeza intore z'Imana no kuzimenyesha ubwenge bw'ukuri guhuje no kubaha Imana, niringiye kuzabona ubugingo buhoraho, ubwo Imana itabasha kubeshya, yasezeranije uhereye kera kose. Ariko mu bihe yatoranije, yumvikanishije ijambo ryayo, ubutumwa nahawe nk'uko Imana Umukiza wacu yategetse. Ndakwandikiye Tito, umwana wanjye nyakuri kubwo kwizera dusangiye. Ubuntu n'amahoro bibe kuri wowe, biva ku Mana Data wa twese no kuri Kristo Yesu Umukiza wacu. Pawulo ashinga Tito gutunganya iby'itorero ry'i Kirete. Icyatumye ngusiga i Kirete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye, kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nagutegetse. Ibyo ni ukuvuga abagabo batariho umugayo, bafite umugore umwe, bafite abana bizera kandi batarebwa ko ari inkubaganyi cyangwa ibigande. Kuko umwepisikopi akwiriye kutabaho umugayo nk'uko bikwiriye igisonga cy'Imana, kandi ntakwiriye kuba icyigenge cyangwa ikirara, cyangwa umunywi w'inzoga, cyangwa umunyarukoni, cyangwa wifuza indamu mbi. Ahubwo abo ukunda gucumbikira abashyitsi, ukunda ibyiza, udashayisha, ukiranuka, wera, wirinda, kandi ukomeza ijambo ryo kwizerwa nk'uko yaryigishijwe, kugira ngo abone uko ahuguza abantu inyigisho nzima no gutsinda abamugisha impaka. Kuko hariho benshi b'ibigande n'abashukanyi, cyane cyane mu bakebwe bavuga ibitagira umumaro. Bakwiriye kuzibwa iminwa, kuko ari imiryango y'abantu bubika bakayimaraho. Bigishiriza ibidakwiriye kugira ngo babone indamu mbi. Umwe muri bo w'umuhanuzi wabo yaravuze ati, Abanyakirete ni abanyabinyoma iteka, ni inyamaswa mbi, ni abanyanda mbi b'abanyabute. Uko guhamya ni uko kuri. Nicyo gituma ukwiriye kubacyaha cyane kugira ngo babe bazima mu byo kwizera. Batita ku migani y'ibinyoma y'Abayuda n'amategeko y'abantu batera umugongo ukuri. Byose bibonereye ababoneye. Nyamara nta kibonereye abanduye batizera, ahubwo bononekaye ubwenge n'imitima yabo. Bavuga yuko bazi Imana, ariko bayihakanisha ibyo bakora. Bene abo nabo kwanga urunuka, ni abatumvira Imana, no ku mirimo myiza yose ntacyo bamaze. Igice cya kabiri. Imibereho ikwiriye aba Kristo. Ariko woyeho uvuga ibihuye n'inyigisho nzima, uhugura abasaza kugira ngo be gukunda ibisindisha, bitonde badashayisha, babe bazima mu byo kwizera n'urukundo no kwihangana. N'abakecuru nuko babwire bifate nk'uko bikwiriye abera, batabeshyera abandi, badatwarwa umutima n'inzoga nyinshi, bigisha ibyiza kugira ngo batoze abagore bato gukunda abagabo babo n'abana babo, no kudashayisha, no kwirinda gusambana, no kwita ku by'ingo zabo, no kugira neza, bagandukira abagabo babo kugira ngo ijambo ry'Imana ridatukwa. N'abasore nuko ubahugure kudashayisha, wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, kandi mu igisha ryawe ugaragaza uko uboneye, udapfa gutera waraza, n'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo, kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amwara atabonye ikibi yakuvuga. Hugura abagaragu b'imbata kugira ngo bagandukire ba shebuja, abanezeze muri byose batajya impaka, batiba, ahubwo bakiranuke neza rwose, kugira ngo muri byose bizize inyigisho z'Imana Umukiza wacu. Ubuntu bukiza bugaragarira abantu bose ubwo ari bwo. Kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'ibyiza, bukatwigisha kujya twirinda, dukiranuka, twubaha Imana mu gihe cya none, dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo tuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Imana yacu ikomeye n'Umukiza, watwitangiriye kugira ngo aducungure mu bugome bwose, kandi yuhagirira abantu kugira ngo ubwoko bwe bwite bugire ishyaka ry'imirimo myiza. Ujye uvuga ibyo kandi ubibahugure, ubahana nk'ufite ubutware rwose. Ntihakagire ugusuzugura. Igice cya gatatu. Ubibutse kugandukira abatware n'abafite ubushobozi no kubumvira, babe biteguye gukora imirimo myiza yose batagira uwo basebye, batarwana, ahubwo bagira ineza, berekana ubugwaneza bwose ku bantu bose. Kuko natwe kera twari abapfapfa, tutumvira kandi tuyobagurika.
turi mu bubata bw'irari ribi n'ibinezeza bitari bimwe. Duhora tugira igomwa n'ishyari, turi abo kwangwa urunuka, natwe twangana. Nyamara kugira neza kw'Imana Umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse iradukiza, itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa ariko kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no guhindurwa bashya n'Umwuka Wera, uwo yahaye Yesu Kristo Umukiza wacu kuducuncumuriraho cyane, kugira ngo dutsindishirizwe n'ubuntu bwayo duhere ko tube abaragwa, dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Iryo jambo ni iryo kwizerwa, kandi ndashaka ko uhamya ibyo ubikomeyeho cyane, kugira ngo abizeye Imana bagire umwete wo kumaramaza gukora imirimo myiza. Ibyo ni byo byiza kuko bigira icyo bimarira abantu, ariko ibibazo by'ubupfu n'amasekuruza n'intonganya no kujya impaka z'amategeko ujye ubizibukira, kuko ari ntacyo bimaze kandi ari iby'ubusa. Nihagira uwirema ibice, numara kumuhana ubwa mbere n'ubwa kabiri ntukamwemere, kuko uzi yuko umeze atyo agoramye kandi akora ibyaha yicira urubanza. Ningutumaho arutema cyangwa tukiko, uzagira umwete wo kunsanga Nikopoli, kuko ariho nagambiriye kumarira igihe cy'imbeho. Ugire n'umwete wo guherekeza neza Zeno, umuhanga mu by'amategeko, na Apolo, kugira ngo batazagira icyo babura, kandi abacu nabo bige kumaramaza gukora imirimo myiza, babone uko bakenura bakwiriye kugira ngo abacu be kugumbaha. Abo turi kumwe bose baragutashye. Unahiriza abadukunda dufatanije kwizera. Ubuntu bw'Imana bubane namwe mwese.